Mwongeye kwirirwa abakunzi ba How to Rwanda TV, kanizere ko mumeze neza, kuko iyo mumeze neza nanjye mba meze neza cyane. So tutizimbye mu magambo, tugarutse kuri ya platform yacu yitwa Powerwork Earn. Ubushize nabakoreyeho video mbere kukuntu ukora amatask ukageninga amafaranga, ariko abantu benshi mwasabye muri comment ko nazabakorera indi video yerekana ukuntu utanga akazi kuri iyi Powerwork Earn. So tugiye kugendana step by step mbereke ukuntu ako kazi ugatanga. So ikintu uhita ukora, uraza ukore kuri twa tudomo dutatu turi hano mu nguni. Numara gukoraho uhita uza hano ushake ahanditse ngo tanga akazi, nahangaha ukoreho. Numara gukoraho uraza urabona ibi byanditsemo ya andika akazi ushaka gutanga, abakozi bahari ni 100,000, impuzandengo y'igihe cyo kurangiza task ni amasaha 6.7. So hano turaje tugiye gutangira dutange akazi. Urabanza ugasetingamo akazi kawe. Izina ry'akazi ndandikamo ngiye nshaka ko baflowinga WhatsApp channel yanjye. Kola follow kuri WhatsApp channel ya How to Rwanda. Murabona nanditsemo izina ry'akazi. Hano bakavuga ngo hitamo icyiciro cy'akazi, kaza ugahitamo Telegram, YouTube, website, writing, design, data entry, translation, social media, survey, ibindi ni social media aba ariyo duhitamo. Ubwoko bwa proof busabwa, kaza ugahitamo, ukoraho bakakuzanira ibi ugahitamo. Shaka screenshot, kaza amafaranga uzajya uhemba buri mukozi, nzajya muhemba 10. Buri uko ushyizeho amafaranga asa nk'agaragara ni nako abantu bawe bakora akazi. Urabizi umukozi wese ajya aho bishyura neza. Shyiramo amafaranga rero bitewe n'ayo ufite, ugashyiramo amafaranga uzajya uhemba buri mukozi. Umubare w'abakozi ushaka, tuvuge ngiye kuri bije yanjye mfiteho 500. Ubwo nashyiraho ko shaka abakozi bangahe, niba umwe muhemba 10, abakozi 50 ku mafaranga yanjye 500. Reka nshyireho 5. Ninshyiraho 5, ubwo nzakenera, tuvuge mfite 500, nzakenera abakozi 100, sibyo? Ako reka tubanze tugerageze dushyireho abakozi bake, reka dushyireho abakozi 50. 50 azaba amafaranga 250 niyo nzishyura. Hano bakubaze yose uzishyura hariho n'umusoro ni amafaranga 275. Batubaze link y'akazi, uhita ugenda nze nshake channel yanjye. Channel yanjye ni iyi, mpite nyikoraho share channel link, mpite nkopia link ya channel yanjye, ngarukemo nze nshyiremo link y'akazi. Nawe niba ari Instagram, niba ari Telegram, niba ari YouTube channel, niba ari iki kindi cyose ushaka ko bagukorera, uzaza ushyiremo link yacyo hano. Ibisobanuro by'uko akazi kawe kari bukorwe ni ugukora follow kuri WhatsApp channel ya How to Rwanda. Wabisoza ugatanga screenshot nka proof. Gukora ukanabibutsa kuko ntago biba byemewe. Gukora unfollow
bihanwa n'amategeko ya platform. Hano biba birangiye. Ifoto y'akazi ushaka gutanga, nyine ifoto iri bugaragare ku kazi ugiye gutanga. Aza urebemo hano, reka turye screenshot iyi ngiyi, tuyisevinge, tugarukemo hano, choosing file, dukore hano kuri photo library, tuze dukore kuri ya foto yacu twariye screenshot, tuyemeze, uploadinge, uhita ukora hano nemeye amategeko ya platform, wemeze. Uza ubanza ucekinge akazi kawe, izina ry'akazi ni iri, icyiciro, social media, proof ni screenshot nshaka, amafaranga nzajya mpemba buri mukozi ni 5, umubare w'abakozi nshaka ni 50, amafaranga yose ni 250, nkazishyura 275 hariho n'umusoro. So ukaza ukemera amategeko n'amabwiriza. Iyo umaze kwemeza gutanga akazi bahita bakubwira ngo wishyure. So uhita ushyiramo hano nimero zawe ushaka gukoresha wishyura, 0786555694. Izi ni izanjye. Ugahita ukora kuri pay now. Iyo ukoze kuri pay now urategereza bakakuzanira aka SMS ngaka, ukemeza kuri rimwe, ukemeza ko wohereza amafaranga, ugashyiramo pin yawe, ukemeza. Hano uba usoje kwishyura akazi kawe, ugategereza akanya gato baba bakemeye, ukiyizira ahabanza, warangiza ukagarukamo, ukaza hano hasi ahanditse ngo akazi watanze, ukaza ukareba niba akazi watanze kagezemo. Murabona ko tayari akazi natanze ngaka kagezemo. Izina ry'akazi kora follow kuri WhatsApp channel ya How to Rwanda, kategori ni social media, amafaranga ku muntu ni amafaranga 5, bije yose ni 250, abasigaye cyangwa abakozi ni 50, amafaranga yakoreshejwe ni 0, ntago baratangira gukora aka kazi. Hano uraza ukareba bagakoze ukabahemba. Ibyo ngibyo aha niho h'ingenzi, uza kureba bagakoze ukabahemba, abagakoze nabi ukaba rejectinga bakongera bagasubiramo. So ikindi naberekaho hano ni ubundi buryo butanga amafaranga menshi bwa time war. Aba ni abafatanyabikorwa b'iyi platform. Iyo ushaka gukoreraho amafaranga menshi cyane niho unyura, katunyureho mbaho urugero. Iyo unyuzeho uza ahangaha, urabona hano baguha game ukina, bakaguha iyo uyisoje bitewe na level ugezeho baguha 8,260, wakiniye wayisoza bakaguha 14,000. Iyi ni survey, aya ni amanota baguha, ngira ngo muri kugenda mubibona. Rero iyo ushaka amafaranga menshi uraza ukikorera iyi time war. Haba hariho task nyinshi, izi zose ni task. Reka dukore kuri view all. Izi zose ni task, izi zose ni task ushobora gukora ukaninga amafaranga menshi. Tugaruke iwacu, tumajije gutanga akazi. Iyo umajije gutanga akazi biba byabaye, icyo ukora ni ukuza nka nyuma y'isaha cyangwa 2, ukaza hano kuri akazi watanze ukareba niba hari abakozi bakoze ukabahemba. Urabona aka ni akazi majije gutanga, aka kabiri ni akazi natanzeho, aka ni akazi natanzeho kagikomeje. Ni uburyo utangamo akazi muri iyi platform nk'umubosi. Aya nayo nahembwe uyu munsi. So guys, murabona ko nta gikomeye kirimo. Niba ukunze iyi video kora like, share, ukore na comment. Ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo ujye ubona video zose cyangwa update zose tunyujije kuri How to Rwanda TV. So niba ushaka kwinjira muri uyu mushinga, link nayisize hasi muri comment ya mbere, ugenda uyirebe ubundi ugira ute ujoininge, utangire ukorera amafaranga muri iyi platform ya Powerwork Earn. So guys, mwakoze cyane kubana natwe. Ciao, hasta la vista.